Mbega uburyohe, mbega uburyohe! Ntuzavuge ngo wariye umuceri utarariye umuceri wa Lucky Rice. Uri umubyeyi uhahira urugo, uri umukozi wo mu rugo utumwe guhaha, genda ubaza Lucky Rice. Uyu muceri w'igitangaza wera mu Rwanda uri mu moko menshi cyane, ku buryo buri umwe yisangamo bitewe n'amikoro ye. Tubafitiye umuceri mwiza muremure wo mu Bugarama, umugufi basmati ibereye ibirori na brown rice, tutibagiwe akawunga keza, ifu y'igikoma ya Finoli n'isukari ihendutse, byose byo mu Rwanda. Akarusho kandi, Ushobora no guhamagara iyo nimero ubona kuri ekara yawe, bakakoherereza ibiro byose by'umuceri ushaka mu rugo iwawe, ukarenzaho inote y'1000 gusa. Ahira kuri www.luckyrice.com cyangwa mu maduka yacu akwegereye. Lucky, ibyiza bihebuje. Ya aya basi bimeze bite? Ya ku gasobanuye films.com. Ibaze ko iyo dukora ibi bintu bitadusaba gukora iyo bwabaga. Ye urebe filime witonze. Si mwabwiye ngo mukunda ibihinde? Ujya uva ku gihinde nakozeho nanjye mba nyizeye, mvuga nti umukene arapfuye. Urebe ya nuko tugatangiye, turamwicira muri iyi do ya. Aba bose ni abateguye, bamaze gutegura barambwira ati: "Rocky," kandi ndabibabwira, ikibazo cyanyu nimujya mwemera tiroke iyi filime yibaduhere Bollywood. Uzi imikoranire ubwo tuba dufitanye ya hafi. Yeah, ntabwo nzongera kubibahatira, ababizi barabizi. Do tangiri hano igikamyo, hoho hoho, urebe za hoho ngizi Kigali we, urebe ni hoho ni howo jye iragaterura, ni howo hoho. Dutangiriye hano, imodoka hoho yarayikubise, imodoka irigaragura mu muhanda, imodoka yarigaraguye mu muhanda. Imodoka iri mu ndi kumbuye irimo yasohoye ikiganza. Ninde? Tiger Shroff. Tiger Shroff, iyi ni Baaghi 4 ya kumba. Ahantu imodoka iguye niho hari guca na gari ya moshi. Imodoka yaguye mu muhanda wa gari ya moshi hariya, gari ya moshi za isenyura, noneho isya yikomereza. Yo gari ya moshi yaje ikubita ibanguranya. Iyi ni Baaghi 4. Bimeze bite? Yo barakwereka wa musore, menya atarapfuye, bahise bamuzana kwa muganga. Bamuzanye kwa muganga katururi. Ba muganga nawe urabazi, bafite ukuntu bagenda basanasana, bakandakana kariya. Hari uwaje yirukanka kwa muganga katururi, umugabo wagonzwe yambaye inifomu ya gisirikare. Baje gushitura umutima, umutima bawutera ipasi bakawushitura. We iriya si ipasi, umutima baje kuwushitura, umutima barashituye biranga. Ese abinaha nabo bajya bawushiturara cyabazi ko imodoka ari ishiturwa gusa? Abasore barashituye biranga. Mwibuke muri Baaghi 1, 2, 3, iyi ni 4. जिंदा है पर brain dead होने की वजह से Aracyari muzima, ariko ku mutwe, ku bwonko yagezeho ikibazo. चला गया है। Niyo mpamvu ubona abaye ari muri koma, ariko nihagira igihinduka turakubwira. Buriya umuntu ari muri koma, barakwereka nyuma y'amezi 7. Turacyari ku bitaro, umusore ngo ari muri koma. Urebe koma tita peri. Wabonye filime nyinshi, iyi nayizanye, urebe yeah. Kumbe wari uri muri koma yafashe ikiganza cy'umuforomokazi Alisha. Yakangutse avuga ijambo rimwe: "Alisha." Alisha ninde? Akiva muri koma, "Urakaza neza mu isi y'abazima." Iryo jambo yamubwiye ati: "Urakaza neza mu isi y'abazima." Nuko dutangiye filime yacu. Bimeze bite? Yeah. Umusore baramubwiye ngo arakaza neza mu isi y'abazima. Barakwereka Chanda City, niho turi. Hano wari uri kunywa ifege. Dani, Dani, hey. Intore firitirisitari. ਮਰ ਜਾਣਾ ਮਰ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਯਾਰ Akarimbo nawe kavuga ati: "Mukundwa, utari uwanjye nta mpamvu naba mfite yo kubaho." ਨਹੀਂ Wa musore wavuye muri koma, dore ahari ਤੇਰਾ ਰਾਸਤਾ asigaye yiyahuza amatabi. Avuye muri koma, aba ari kunywa itabi aritamo n'amarira, bisobanuye ko ashobora kuba afite agahinda. ਜੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ Avuga ati: "Utari uwanjye nta mpamvu n'imwe naba mfite yo kubaho." ਛੱਡਣਾ Katorore. ਰਾਸਤਾ ਤੇਰੀ ਗੱਲ Umusore abanywa itabi areba akavidewo k'umukobwa hano muri telefone. ਤਨਹਾ ਕਹਿ Hari umukobwa bareba. ਸੱਚ ਕਹਿ Wibuka akiva muri koma yavuze ijambo rimwe, aravuga ngo: "Arisha, bimeze bite?" ਤੋਂ ਯਾਦਾਂ Ari muri telefone ye ya. ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਭਣਾ Katorore. ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ Umusore aba ari kurira. ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਗਲੀਆਂ Ya. Hari umukobwa bari kureba amwibuka, ubona ari kurira. ਮੈਨੂੰ Ya. ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। Katorore. Aba ari kugenda hejuru y'inzu, ntacyo yitaye, akanya kari kose ubona yananyerera we. बस तू ही बसता है तू ही है ठिकाना मेरा जीने का बहाना मेरा। Katorore. Rebe He! Kumbe hafi aho hari abari kuhaca, hafi aho hari abari kuhaca. Rebe, hari abari kuhaca, bari kwatsa imiriro, bamurika ibintu by'ibitara bikamwicira amaso, kandi amaze iminsi yiviriye muri koma, afite n'umujinya. Yarabakupiye, ni abagiye gushyingura, ni abagiye gushyingura. Yarabakupiye, yabakupiye amashanyarazi, ahita ashyiraho ruriya ni urumogi tu. Hano barikanga, umugabo asigaye anywa n'ibimogi. बार रात ये आए Reka iri joro rizagaruke बार बार हम ये गाए kugira ngo nzabaririmbire. मैं Rebe. इतना चाहूं Nibyo nifuza, nimba ari ikiririmbo. देती हूँ। Isabukuru nziza wa mukinga, tugiye gushyingura, ntabwo ari isabukuru nziza. के मरा है बुड्ढा। Ariko uyu musaza amenya yari umukire, asize amafaranga menshi. Tumwubahe, ariko tumwubahe. Araseka umugabo, avayo ufite umujinya, bari kumurika ibintu by'ibitara bimwicira amaso. आ गया। Uyu musaza yapfuye, yagiye. आप मेरे मरे। Yabayeho ubuzima bwe, aripfiriye. 25 साल का जब Ntabwo ari umwana muto upfuye ngo aratesha umutwe abantu wanyu. दिमाग हिला हुआ है क्या तेरा? Wowe wataye umutwe, aba ari hano. दिमाग नहीं। Ntabwo nataye umutwe. दिल। Ahubwo nataye umutima. Do ga do jye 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 ho bikangamo. Umugabo arakubita, ahita abanza arinanura, dore agatuza, ahita agacanisha urumogi. Ariko waba ndetse kunywa urumogi batamfatirana, ndi kunywa urumogi, ararucira amashanyarazi. Wowe mugabo, Tiger Shroff uyu na namubabwiye ni umushawurini waje kumureba. Umwe yamurebye kwa muganga, baramufata. Uyu aramureba, umwe agiye kumureba kwa muganga ari kurira, barakubita agatuza barakakamena. Uretse wowe do, uyu aramureba, yaramureba. Mwakire rinete zanyu, bantu bakuru, n'urumogi rwanyu, ntago n'ubundi turi leta. Baranamucanira feri ya mbere hakuno kwa muganga. Ronnie, stop it यार। Roni, rekeraho. Yitwa Roni. यही चलता रहता है sir. Ni gutya ahora ameze. है ना किसी से बात कर Ntago aganira n'abandi bantu ngo abavugishe. तो इसका कितना गंदा है। Uzi mu rugo uburyo mu nzu ye hari umwanda? साथ रहना नहीं चाहता ना। Mu nzu harimo umwanda, imyenda isa nabi, ntiyoza ibyombo, haba amaze ibyumweru atoza ibintu. क्योंकि कुछ लोगों को देखकर लगता है कि मर क्यों गए। Hari igihe wibaza impamvu abantu bamwe bapfuye. और कुछ लोगों को देख के लगता है कि जिंदा क्यों। Ukibaza n'impamvu hari abandi bakiri bazima batapfuye mu cyimbo cyabo. मैं अकेला 10-10 लोगों से लड़ रहा Nijoro narwanye n'abantu 10. से मजे ले रहा था। Ikigoryi gihagaze kiri kurebera. तेरे जैसा भाई दुनिया में Cyarangiza kikavuga ngo turavukana. लंगोट में ही रहना चाहिए। Abantu nkamwe ntimukwiye kubarizwa muri iyi si, mukwiye gupfa. Umuvandimwe wawe ni gutarwana uri kumureberera. चाहिए। क्या बोल रही है? क्या बोल रही है? Uramwumvishije? Uramwumvishije? बोलू sir. Ceceka, ceceka, ni umuganga bari kuregera. Reba ibyabaye nijoro, reba abantu ngo ari kuvuga yakubise nijoro. Bereka muganga ngo abantu yakubise nijoro. Uyu ni umuvandimwe we, uyu ari kumushinja ati: "Gute nkubita abantu uri kurebera ntuze kuntabara?" Muganga arebye abantu ngo uriya yakubise arumirwa. Musore ngo wakubise abantu ariko ngo wari ubishe. Umusore nawe avayo aza arebe video bamufashe ngo ari gukubita abantu nijoro cyagiye ari kunywa urumogi rwe. Ngo yakubise abantu yari abamaze mu gihugu, ngo yakubitaga za capoeira na za tai chi. Arebye kumbe nijoro yari ari kurwana wenyine, nta muntu wari uhari yari ari gukubita, nta muntu yari ari gukubita, yari ari kurwana wenyine. Huh! कम से कम दो लोग लगते हैं। Abantu babiri iyo bari kurwana nibyo byitwa kurwana. We wari uri gutera ibipfunsi uri wenyine, gute uri kuvuga ngo banze kugutabara? Accident और near death experience की वजह से Wakoze impanuka habura gato ngo upfe. तुम्हारा brain severe. Ubwonko bwawe rero bwarangiritse cyane. सच लगता है। Ibyo bikubaho ugakeka ko ari byo, ni hallucinations, ni ukubona ibintu bidahari. वहम। और ये जो Nibyo wimagina. Nawe si iki gikovu mfite mu gatuza nijoro bankubise, nacyo nicyo ndi kwimagina? Musore, ikihe gikovu ufite mu gatuza? Kumbe nta nkovu afite mu gatuza, nijoro bakubisemo nk'ikibando. Yararebye nawe buri nkovu nijoro ari kwibuka bamukubisemo umuhini, none nta kintu na kimwe gihari. Uyu musore menya abona ibintu bidahari. मैं भी चाहता हूँ कि None nakifuje ko nanjye ibintu byakabaye ari inzozi. विश के सब ठीक हो जाए और तेरे Ariko reka nizere ko ibintu bizasubira uko byahoze. बस Nyagasani, n'umusore. ये सब सपना है। Nimba bino byose ari inzozi, मैं सपनों की दुनिया में ही खुश हूँ। Njye nishimiye kuba muri izi nzozi ndimo. Ndanakwiyamye, ahita acaho. Uyu musore abona ibintu agaruka kunywa urumogi. Ubundi gute wanywa ibintu by'ibimogi bingana gutya ntubure kubona ibintu bidahari? Yaje hano yiharaje kunywa urumogi. Mana yanjye, ari kunywera urumogi kwa muganga, kwa muganga aro bagonganye hano. Umusa mwaruhaze, twe turunywera mu ntebe y'itabi, mu nkono y'itabi. Yarakugonga agahindukira akanakureba ko hari ijambo uvuga akagukubita, ahita acaho ngo yakoze impanuka. है जिस तरह से Condition ya Roni n'uburyo yitwaramo n'uburyo abona ibintu bidahari n'uburyo ata mu mutwe, ये सब उसके दिमाग का खेल है। Biba bimeze nk'aho ubwonko bwe buri kumukinisha. कोई ट्रॉमा या कोई tragedy. Ameze mbega nka bya bibazo yahuyemo akiri umwana, noneho bikamutera trauma mu mutwe, कोई cyangwa se akaba yarakomeretse ku bwonko ari muto, cyangwa se akaba yarababajwe umutima. और शख्स Mbega ibyo byose ni ibintu bishobora gutuma umuntu amera kuriya. He's an- Uriya musore aracyari muto, ni bogari. हो या कोई relationship. Hari umukobwa bakundana? बाद से वो एक लड़की Hari izina ry'umukobwa akomeza kuvuga kuva impanuka yaba. कोई लड़की। Ngo ni umuntu witwa Arisha. Uyu musore afite umukobwa ahora aza kureba witwa Arisha. Bari niye. Ariko Arisha twaramuzi ahantu hose, nta gipapuro kimuranga, nta foto ye, nta hantu na hamwe twamubonye. कम से कम उससे Nta na nimero ye twabonye. Byibura baba bakundana nk'umuvandimwe, uwo mukobwa nari kuba naramubonyeho rimwe. ਮਰ ਜਾਣਾ। Umuvandimwe nawe avuga ati: "Umuvandimwe wanjye nimba kuko hari umukobwa bigeze bakundana witwa Arisha ahora atekereza, yaba bakundana nari kuba naramubonyeho rimwe cyane naranamwumvishe." Ariko umuvandimwe menya amwimagina. Alisha सिर्फ उसके दिमाग में है। Bisa nkaho uwo mukobwa ahora aririmba bita Arisha aba mu bwonko bwe gusa. कोई अलीशा नहीं। Arisha mu buzima busanzwe ntawubaho. Kumva uyu musore ahantu yaje gushyingura handitse ngo Arisha D'Souza, bisobanuye ko uyu mukobwa yapfuye, ndetse uyu musore azi n'aho ashyinguye. Nubwo abandi bavuga ngo uwo mukobwa ntibamuzi, nta hantu bigeze bamubona, ariko uyu musore azi n'aho igituro cye kiri, ndetse handitse ngo ni Arisha D'Souza wavutse 99, ngewe ni za 2003 4 gutyo. ਲੱਭਣਾ ਨਹੀਂ Uyu musore ageze hano hantu hari imva za Rusororo, hari umukobwa wapfuye witwa Arisha. Menya yari umukunzi we, kuva yava muri koma yavuyemo amuririmba. Katurore. ਯਾਰ ਜੇ Bimeze bite? Ariko uyu musore nanone akaba afite ikibazo ku mutwe, twabyiboneye, akubita abantu badahari. Yeah. ਉਹ ਤਰ ਜਾਣਾ ਡੁੱਬ ਕੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਦਰਿਆ ਤੂੰ ਤਰ ਜਾਣਾ। Hari umukecuru barebanye hano, nawe uba waje kwibuka amenya be za Rusororo. Gake gake barakwereka muri iryo joro. I'm Olivia. Banyita Olivia. Umukobwa yasanze iwe ngo banyita Olivier. You're Ronnie? Niwe bita Roni. Tashye muri geto yasanga umukobwa. Attitude, huh? Ah, uriyemera sha. Umusore aza kwisukira ku nzoga igisiga ingwe jini. Umuvandimwe wawe yanyohereje ngo nje ngushimishe, yamuguriye indaya. Buri gihe yohereza abakobwa. पड़वा है। Ese ni umuvandimwe cyacuruza abakobwa? Do whatever you like. Yanyishyuye amasaha 2 ngo nze gushimisha umuvandimwe wawe, ariko ntabwo turi busomane. Urakora ibyo ukora ariko ntabwo usomana, turashize. Whatever. Ni indaya bishyuye. Ukora buri kimwe, njye nagukorera buri kimwe cyose. Byarangiye umukobwa umusore amubwira ati: "Nimba bakwishyuye rero, ngwino ngukoreshe buri kimwe." Ah, Dios mío! ¿Qué suciedad? This is. Bombi yaje kumwogesha ibyombo. Bakwishyuye ngo uze uba uri hano amasaha 2, ngwino ubunyogereza ibyombo. Umusore wo kuryamana n'inda yarayibwiye ati: "Si bakwishyuye se, ngwino unyogereze ibyombo unamesere." Dore umukobwa. Ay, Dios. Indaya aho kugira ngo ikogereze ibyombo wayibwira mugakora ibyo mukora. Izi mico mibi bagira. Police! भाई ने बोला घर साफ नहीं है, बर्तन नहीं धोए। Umuvandimwe yahoraga ambwira ngo iyi nzu ngo sinoza ibyombo, ngo simesa. Powers. None ngo yakwishyuye amasaha 2, nawe umbwira ko wakora buri kimwe, genda narambiwe. हो गई जिंदगी के माँ का मकोड़ा, बहन का पोछा, माँ की गुत्थी, जवानी चवन्नी हो गई है। Gute umuntu ukwera aza hano gukora ibintu byamugenzaga bikakunanira? Audio देसी। Uburyo ugaragara bitandukanye n'uko wari uri. नाम खराब Mu किया। kanya waje wigeze umuntu w'umuratino, none utangiye kuvuga igihinde. 30 और 60। Baje hano, umukobwa arangije koza ibyombo yaje kumuha ku nzoga anywe babe biganirira. Niba abakobwa bicuruza, mujye mubagura, nibagera mu rugo mubabwire babamesere, boze ibyombo, mubahe uturimo bave ku muhanda. आधार कार्ड वाला। Mbwira izina ryawe, apana Olivia riri ku irangamuntu. Pratishtha. Pratishta. मतलब इज्जत। Bisobanuye icyubahiro izina ryawe. Bazi ko umuntu yitwa izina risobanuye icyubahiro ari kuyigurisha. नहीं करता। Iryo zina nitwa ntabwo riberanye n'umwuga nkora. और ना कपड़ों से आती। Kwambara imyenda no gukuramo imyenda ntabwo aribyo bikwambura icyubahiro. Byose ni mu mutwe. Ewe, ufite ubwenge. इतनी भारी line. Ese kutangiye kuvuga amagambo arimo utuye émotion? कही थी। Yari amagambo ya chéri wanjye yajyaga avuga. पीठ पीछे पता है किसकी बातें होती हैं? जो आपको पसंद होता है। Iyo umuntu atangiye kuvuga umukobwa gutyo, aba ari umuntu wakundaga cyane chéri wawe. Meena. Mbwira amakuru ye. तथा की लाइफ उससे शुरू होती थी और खत्म भी उस पे ही। Ubuzima bwanjye bwatangiye duhura nawe, bunarangira atagihari. से। Aracyariho se? Wamuza nawe? Urabona hariya mweretse inyenyeri zo mu kirere. She's no more. Yarapfuye, yarapfuye. Sorry. Wihangane umusore. अपने पास ना अभी भी एक घंटा है। Haracyasigaye isaha, banyishyura ngo tumarane amasaha 2. Mpa amakuru rero ya chéri wawe muri iyo saha yindi. Chéri wawe se yari ameze ate? Wapfuye yari muntu ki? Mbwira. Bamwishyuye amasaha 2, bivuze ngo afite umwanya. Yeah. Katurore kano gakobwa yatangiye kugatembereza kaganirize. Yeah. Nta gakobwa ngo bishyuye. तेरा ही नाम मेरे रोज सुबह से शाम मेरे ये सारी रौनकें मेरी सब तुझसे ही है बेहद तेरे करीब। Yatangiye kumuganirira inkuru ze na chéri w'ukuntu byabaga bimeze kera. We na chéri we bitaga Arisha, uko byabaga bimeze, babaga bari ku mazi, ku mucanga, bafite umuteto nk'abandi bantu bose nyine bari muri rya rindagira ngo ry'ibitekerezo, ngo bari mu rukundo, ukuntu baba bameze. तू बिसरता नहीं। Ariko muziteranye nk'abakunzi bagasobanuye, munshakire chéri, munshakire n'amafaranga, mujye munjyana ku mazi na chéri. तेरा ख्याल Numve biriya bintu by'umurengwe mubamo ukuntu bimera. Turiya tuntu barimo ngiye murabona tutambera. Yeah. तेरा ख्याल। Atangiye kumera nk'uri kuzengurutsa wa mukobwa widandaza amwereka. Yeah. Abakobwa batangiye kumenyana, bakajya bahura, akamutembereza. Ni wa mukobwa wicuruza. बस तुझे ही चाह। Yeah. Agakomeza nanone akantu kose kaba bari kubona chéri we wapfuye. एक दिन। Reka ari kugenda asobanurira wa mukobwa wicuruza uko iminsi yicuma baramenyanye. Umukobwa yagiraga gutya, bakundanaga, akajya kugamisha imbwa agata chéri we sha. हो कोई भी। Yeah. Aba yibereye mu rugo anywa urumogi gusa. Yeah. Ariko yibuka ibihe byiza ngo yagiranye na chérie we. तेरा ख्याल आ गया, तेरा ख्याल आ गया, दिल को करार आ गया, तेरा ख्याल आ गया। Baby. Eh, eh. Yatangiye kumubwira uwo mukobwa yigeze no kumporopoza nterera ivi. Ubundi guta umugabo atera ivi, mujye mutegereza baze babapfukamire babaterera ivi, kuko biriya bintu muba mugiyemo kumva. Nyuma yo kuvumbura ko abakobwa aribo bagura bonema cyane, hari ibintu ntagishaka kuvuga. Mujye mupfukamira abakobwa, mubaterera ivi, mubahe n'amafaranga. Naje gusanga bakuramo birindwi bya bonema yanjye bakabima. Ubwo nahise mbona ko abahungu babaho udufaranga, bagiye babaha amafaranga menshi. Umusore yaratashye, aza mu rugo iwe. Yageze mu rugo, buri gihe arabanza agasuka icyitwa Ingwe Gin. Ngeze hano mu rugo, yikanzemo, asubira inyuma. Ageze mu rugo yikanzemo, akora hano ku gikuta, arebye abona hari ifoto ye ari kumwe n'umuvandimwe we, arikanga. Hano ko habaga ifoto yanjye na Arisha, gute hari ifoto yanjye n'umuvandimwe wanjye? Biramucanga. Bimenyere Jitu yatangiye guhamagara umuvandimwe we Jitu. Jitu aza kureba Jitu mu kabati. Jitu, Jitu, ifoto ya chérie wanjye iri hehe? Arebye muri telefone ye abura amafoto, abura amavidewo yose yajyaga areba ngo ari kumwe na Arisha. Ibi byabaga ariko bimuri mu mutwe, batubwiye ko abona ibintu bidahari. Yarebye muri telefone ye aburamo amavidewo yajyaga yirirwa areba ari kumwe na chérie we ya kera. Jitu itaba telefone, itaba telefone, ari guhamagara umuvandimwe, buriya niwe wabikoze. Arangije hari ukuntu umuntu muza telefone ku buryo ushobora kumenya aho ari, aramubona ahantu ari, ahita avayo. Iyo urebe ahita avayo, yaje yiruka yarakaye. Kumbe hakuno Jitu hari umuntu ari gukora. Jitu, मैं तुझे एक बात बताऊं? Gira ikintu nkubwira. मुझे बेटे जैसा मानती है। Njyewe buriya ngufata nk'umwana wanjye। मुझे वो बात अच्छी नहीं लगती कि तेरा पागल भाई जो है, Gusa ikimbabaza ni uko ufite umuvandimwe w'umusazi muvukana। बड़ा वो पागल है। Ni umusazi uriya muntu muvukana kabisa। वो पागल वागल नहीं है aunty. Ntabwo ari umusazi aunty. थोड़ा परेशान है। थोड़ा परेशान में। Nta kabazo yagize mutwe gasa akiri kumuvuganira. Wakoze ibiki? Urakeka wanyibagiza Arisha? Uravuga ibiki? Murekure wa gisazi we, murekure wa gisazi we! Dore abakecuru muri karitsiye baza kwitambika. Roni, urakora ibiki? Ni umuvandimwe we. Ntabwo tukureka ngo ugende. Urashaka kuntera ubwoba? वाली नहीं हूँ तेरी। We ntabwo wantera ubwoba wagahungu we, winyirebesha uko gutyo। तू समझता नहीं है। Fata igikecuru arasunika. Urebe, urabizi mukecuru, kurobe tuyica umukecuru. Uyu musore ni umusazi koko, mana yanjye! Hari ukuntu abakecuru n'abagore baba bavuga ati nta muntu wankubita. Umusore yakuyeho impeta ajya kwica umukecuru, ni umusazi koko. Umuntu ushaka gukubita umugore mba mbona ari umusazi. Hey, vayo tugende mu rugo. Wewe n'umuvandimwe wawe, nta muntu ukubita umuntu bavukana. Fata itafari akubita ku mutwe w'umukecuru, turashize, ni igisazi. Arakurikira, yazanye umuvandimwe we mu rugaranaga। इसमें अलीशा का video था। Amavidewo ya Arisha ari muri telefone yanjye, wayasibye? Rebe. क्या बोल रहा है तू? कौन? Uravuga ibiki? Iyo videwo, telefone arayimena। बात तो सुन यार। Akuraho ifoto bari kumwe। और इसमें अलीशा की जगह तू। Gute ifoto yanjye nawe yageze ku gikuta? Hari ifoto yanjye na Arisha? से यही था। Iyi foto yanjye nayo yari imanitse mu nzu yacu, nta foto yawe na Arisha yigeze ibaho। सच बता। Ndashaka kumenya ukuri। Destination बोला मैं कुछ Mwarambwiye ngo mbona ibintu bidahari, ndabihorera। Unyoherereza umukobwa wicuruza, ndakwihorera। फिर से hallucinate। Roni, n'ubu ngubu uri kubona ibintu bidahari, uri gutekereza ibintu bidahari. Kubona ibintu bidahari, tangira kumenagura ibintu. Uyu musore arwaye mu mutwe, ababona ibintu bidahari, tangiye kumenagura ibintu byo mu nzu. Shaka ifoto ya Arisha wanjye, arashaka ifoto ya Arisha we afite. रुक जा मेरे भाई तू। Roni, ndakwinginze. Ronnie. Roni ararwaye. Down. Tuza. तेरे सिवा कोई नहीं यार मेरा। Niwe famille yonyine nsigaranye. से नहीं देख सकता मेरे भाई। Sinishimira kukubona umeze gutya. Ni babiri gusa basigaranye, nta yindi famille bafite. Ndakwinginze tuza, Roni. शांत हो जा भाई। Tuza. मेरी जान है यार तू। Uri ubuzima bwanjye. सब तेरे Muvandimwe wirwariye. पर सब ठीक हो Ni ibi bintu bikuri mu mutwe w'imajina bidahari, ariko uzakira, uzamera neza. Police बुला ली। Wampamagariye polisi oya. Roni aramunaga, kumbe ni wa mukecuru amugana. Umva, namwiboneye, wamubonye n'uriya nababwiraga, uriya mugizi wa nabi. Ushinzwe umutekano inkeragutabara zikurayo imbunda. Umusore afite ikibando, kurwanya inzego barakurasa. Please please, आप गन नीचे कर दीजिए। Manura imbunda, manura imbunda. Uyu ni umuvandimwe wanjye, shyira ikibando hasi. Ronnie, Ronnie, डाल। Ibi ni ibibazo bya famille, shyira ikibando hasi. Wazanye polisi? Kuki wahamagaye polisi, mukecuru? Ronnie. Turamurasa, Roni. Please वो हथौड़ी नीचे डाल दे मेरे भाई। Shyira inyundo hasi. Kumbe ntabwo afite umuhini afite, ahubwo afite inyundo. Kubita inyundo, baramufata, baramufata. Funa abapolisi, iki ni icyaha. Funga imbunda, nayo arayifata. Umusore ni umusazi koko, umuntu urwanya inzego. Nyuma ya ruwaje we idukiza igipfunsi. हाथ उठा। Yatatse SP. मेरा और Ni gutya ni perezanta. चल मार। None nkubise igipfunsi, nkubita. मार। Nkubita igipfunsi se, shaka kubita inzego urebe. Aranyishe we, aranyishe afande, uranyishe, uranyishe, kandi niwe uzanye umutwe. अब तेरा fingerprint. Ibikumwe byawe binkoze mu gahanga, ubwo turabibara nk'aho wankubise. Magic finger. Uretse urebe noneho ibyo ugiye kugukorera. Feri ya mbere iri kuri polisi, afande kumufata mu mashati, ahita avuga ati umuntu yaranyishe, yarwanyije inzego. Bahise bamuzana hano mu Buhinde, menya naho barwanya inzego. Sir, ये टेबल पे तबला बजाना बंद हो सकता है? Afande, waretse gukubita ku meza? Irritate हो रहा है? Biri kukubangamira? आदत है बचपन से। Kuva nkiri umwana rero nkubita ameza nkabangamira abantu. बजाते ही। Buri gihe ikintu cyose gihe arimo ndi kugikubita. नहीं sir. Afande. बजा रहे हैं आप, बहुत अच्छा बजा रहे हैं। Urarenze rwose, uri umuhanga mu gukubita ingoma. Ngaho rekera. चल बोल। Vuga. लफड़ा क्या है? Ikibazo ni iki? Property का matter? नहीं sir. Mwapfaga imitungo? Oya, nk'abavandimwe nyine mwapfaga imitungo. जवानी में ना hormones. Iyi myaka yanyu ngo imisemburo ibiri kubarya, mwumva mushaka kurwana. लड़की का चक्कर है? अरे। Mwapfaga umukobwa? Ni se. Nta mukobwa uhari, ntawe. Ni kuri polisi. मध्यम volume. Vugira hasi, wizamura ijwi uri kuri. कर रहे हैं ना मैं? Yes sir. Sinakweretse ko nakubashye? Nawe nyubaha, uvuge gahoro. लड़की है ही नहीं। Nta umva. तेरी आवाज में। Ijwi ryawe riri kuvugira hejuru, gabanya ijwi mu gihe uvugana n'inzego, mujye mwubaha inzego. नहीं sir. Umva, nta mukobwa uhari. Mukobwa arahari rata. अगर लड़की नहीं है तो उसकी लाश कहाँ से आई? None ni gute mwansobanurira iby'umurambo ushyinguye? Nimba muvuga ngo nta mukobwa uhari, gute ashyinguye urusororo? किसकी लाश? Murambo wande? Murambo wande? उते। Feri ya mbere ise bazana rusororo, ahora avuga ngo hari umukobwa bakabipinga. Ese azana na polisi, tugende mbere ku murambo ntanashyinguye. Bazanye rusororo. ये मेरी अलीशा है। Uyu niwe Arisha wanjye, ahantu ashyinguye. वाह। Wow, bakora ku kimenyetso. Girlfriend. Uyu ni chérie wawe? मस्त। Byiza cyane. आजा बेटा। Ngwino nawe urebe, ngwino urebe. ले ले। Ngwino nawe wirebere rwose kugira aba chérie. Umusore avayo hamwe, ageze hano hashyinguwe uwitwa Margarita D'Souza. बुढ़ी girlfriend. Ko ufite chérie ushaje ni sugar mummy, hashyinguye umukecuru, bino bishoboka bite? Yajyaga haza akabona hari imva y'uwitwa ngo ni Margaret कौन? Arisha, kumbe yashyinguye uwitwa Margarita. मेरी अलीशा की grave. Hano niho Arisha yari ashyinguye. ये parcel जो बदल। None urakeka ko bahinduye imva se? ये अलीशा की grave. Hano niho Arisha yari ashyinguye, reba hano. ये देखो मैं Reba ibyo niyandikiyeho hano. Okay, Alisha की grave पे। Umva nyine, waraje hano wandikaho Arisha, ariko se urabona hano batarashyinguye Margarita? कोई plan होगा। Bino biri mu mipangu yawe njyewe. बार आ रहा हूँ यहाँ पे। Ni ubwa mbere ngeze hano mu buzima bwanjye. काय को Tuza. लड़की नहीं। Mbere na mbere nta mukobwa uhari, nta murambo uhari, nta n'igituro cye gihari. तो मैं भी हूँ या नहीं? Ahubwo nanjye nicyo urwara wabona ntanahari. मरे हुए इंसान के लिए कोई क्यों झूठ बोलेगा? Ni gute wabeshyira umuntu wapfuye? Nyine tubwize ukuri. भाई भाई मिलकर police को Ubundi mwembi muri abavandimwe cyangwa muri gushaka kubeshya polisi sha? और कोई काम नहीं है। Yahise avayo. Hey Ronnie, what? Ronnie ni wa mukecuru bajya bahurira Rusororo, yaje kwibuka nawe. Second के लिए आइए। Ngwino, ngwino, ngwino urebe. आइए। Yazanye umukecuru. इनको बोलो मैं यहाँ रुक Aunty, babwire buri munsi nza hano. आता है? Yego, uyu musore buri munsi aza hano. ये बोलता है ये grave Yatubwiye ngo iki gituro ni icy'umuntu witwa Alisha, ये तो old ariko twe turabona hashyinguye umukecuru bita Marigarita. इसको कुछ महीनों से डेली देख रही हूँ। Uyu musore buri gihe mubona aza hano buri munsi, akicara imbere y'iyi mva. Nari naratekereje ko उसकी mother की grave है। Uyu mukecuru ari nka mama we bashyinguye hano Marigarita. Kumbe mwe muri kuvuga ngo ni chéri we. Mukecuru ntabwo wajyaga umubona nje kwibuka agakobwa gato gato. Wamubeshyi we! Aniga umukecuru w'abandi n'umusore ni umusazi we. Aniga umukecuru, abakecuru ntatinya kubaniga. Ibaza umuntu uniga abakecuru w'umusore ungana utya, abakecuru arabaniga. Mwabibeshyi mwe! झूठ बोलूंगी? Kubera iki nabeshya? Arisha ari hehe? Ronnie. Roni, Arisha ari hehe? Umusore acaho, umusore acaho, turashize. Uyu musore ararwaye. Hallucinate करता है। Nababwiye ko abona ibintu bidahari. जो है ही नहीं। Ari gushaka umukobwa utabaho. तो लड़की मिलेगी। Azashaka uwo mukobwa mubone, cyangwa se natamubona abona ukuri, kimwe muri ibyo. Ntabwo azabura byose. Uyu musore uko yirukanse yatangiye kwibuka, uko ari kwirukanka yatangiye gusa nk'uwibuka icyo gihe hari kera, yambaye iniforume y'akazi. Uyu musore yahoze ari umusirikare. Icyo gihe yari ari kwiruka yambaye iniforume ya gisirikare. Ndagira ngo urebe filime, nibyo ari kwibuka byabaye kera. Atangiye kwibuka uwo mukobwa, nubwo bari kumubwira ngo uwo mukobwa ntawubaho, ngo aba mu mutwe we, ariko we agakomeza gusa nk'uwibuka kera uwo mukobwa ko nyamara yari ahari. Uyu mukobwa nanone arishe icyo gihe, kwereka bari bamuzaniye telefone 17, 18. Hari ikirara cyaturutse hirya muri filime, fata telefone y'umukobwa arayimushikuza, arayimushikuza. Fata telefone ayikubita ku mutwe w'igisambo. Nawe undebere, urebe nibyo ari kwibuka ngo byabaye kera. Buriya ni ibiri mu mutwe we nabyo bitigeze biba. Arangije arazinga umukobwa telefone ye. Afande niyo yakoresheje akubita igisambo ku mutwe. 17 nshyashya. Uzi ibintu tuba twakoze ngo izi telefone abagabo baziduhe? तो first Ziriya telefone zigura miliyoni 2, 2.5, 3. Telefone yanjye ya miliyoni zingahe urayimennye? Nta mu kazi dukora rero ka leta hari igihe ibintu byangirika. Iyi telefone isobanura ubuzima bwanjye. मैं फोन के बिना आप कैसे sir? Ndabasha kubaho gute ntafite telefone? Bari abana banyu mubona ntabwo babaho badafite zino telefone zihenze. तुम reels बनाने के चक्कर में थे। Kuko zirabavuna cyane rwose. Zombies की तरह हो। Si umwana uhembwa 100,000 kuba atunze phone ya miliyoni 3. Media पर नहीं रहो। Umva, izo mbuga nkoranyambaga zanyu ntacyo zivuze. फर्क पड़ने वाला नहीं है, लेकिन social Umaze igihe utajya ku mbuga nkoranyambaga 200 ntacyo wahomba, पड़ेगा। Ariko telefone yanyu ikoresheje kugira ngo turinde ubuzima bw'igihugu, turinde sosiyete, ibyo nibyo bifite akamaro we. अपने दिल का तार। Murekere aho izo nkuru zanyu zenda kumera nk'iz'urukundo, muri kunyica. Agikurayo mbwiye ati umaze iminsi utajya ku mbuga nkoranyambaga, twafashe ibandi ryari ribangamiye igihugu, wabiki? वाले कभी civilians का नुकसान नहीं करते। Ntabwo abagabo twambaye inifomu z'igihugu tujya dutuma abasivili bahomba. Kubw'iyo mpamvu nzakugurira telefone yawe. Mu gihe narakugura telefone yawe, मेरा phone रख लो। kuko umushahara wanjye utaraza, bukoresha telefone yanjye. Isimu yanjye nabaye nyikuyeho, uba ukoresha iyo telefone. Nimbona umushahara w'ukwezi gutaha nzakugura telefone yawe. किस करोगे? None se telefone yanjye uzayinzanira gute utansabye na nimero? Nimba tumenya aho abanzi b'igihugu bari, phone तो ढूंढ ही लेंगे। Urumva kumenya aho telefone yanjye nyisize byananira? Icyo gihe yafashe telefone ye. Alisha. Uyu mukobwa nibwo ariko nibyo ari kutwibutsa. चला गया। Arisha, telefone yawe buriya urayihombye burundu. रे रे। Huya huya. दीदी मार देगी। Alisha. Mushiki wanjye, mukuru wanjye aranyica. Phone लेके दिया था तुम्हें। Arisha, nakuguriye telefone uyu munsi aho. Kumbe disi Arisha telefone we ntabwo yayikuye mu bagabo, yayiguriwe na mukuru we. Disi ntabwo ari nka ba bandi. किसने तोड़ा? Mikoroje najya azigurira. अब ज्यादा बदमाश हो। Telefone ubwo wayimennye kubera ubukubaganyi bwawe. 10 second में उसने अपनी Umva, haje umugabo mu minota nka 15, bravery anyereka umujinya, anyereka umutima ukomeye, ubwiyemezi. तो वैसे जैसे bomb. Neza neza uburyo yavugagamo wabonaga ari ibintu bimeze nk'ibiturika biri kugwa. Sir Ali. Umugabo ni umwofisiye urwanira ku mazi, b'abasirikare barwanira ku mazi. Umusore nibyo ari kwibuka, nimba nabyo atari ibimuri mu mutwe, ariko utubeshye. Ari kwibuka ko kera ari umusirikare, akaza guhura n'umukobwa witwa Risha. Atangiye kwibuka uko bahuye. Kuko abantu bari kumubwira ati uwo mukobwa ntawubaho, we agatangira kwibuka uko uwo mukobwa yari ameze. औरत की जिंदगी का सबसे बड़ा दर्द हो Abagabo nibwo buribwe bwa mbere bugera ku gitsina gore. तो दिमाग Uwo muntu ntumwishyire को घर में रखते mu हैं, mutwe. जैसियों को धोखे में रखते हैं। Ibyo bintu byo kuba wamukunze ubyikuremo. हमारे foster home भरे हुए रहते हैं। You know, you don't know, you understand? I don't want to know anything. Umva, nta kintu nshaka kumenya. Hano mu rugo iwabo bari bafite utwana twinshi barera. क्या सुन रहे हो? Murye, murye rata. By the way दीदी, Umva se muvande, उसकी salary कब आती है? मुझे नहीं पता। Abofisiye bahembwa ryari? Kuriya musirikare yambwiye ngo azampa amafaranga, azangura telefone nibahembwa. Still not gone. उसके बारे में सोचना बंद करो। Abasirikare bo mu Buhinde bahembwa menshi. 2 दिन से दूध नहीं पी रहे हो। Yeah, barakwereka umusore yaje kunywa icupa nk'abandi bapapa bose, kumbe ryabanda aherutse gukubita ryazanye bosi waryo, ryazanye bosi waryo. Ibandi baherutse guhura arakubita, abasa tunywa icupa man. जिसको दुनिया से उठाना है। Uriya muginga ni uwuhe wifuza gupfa wagukubise? Uriya ntunkurikire, bosi wavayo. Bamwambura icupa rye ari kwinywera ingwe jini. Funguye ingwe jini ya kabiri, barayimwaka. अब ये भी खोलेगा। Fungura ingwe jini ya gatatu, barayimwaka. इधर मैं पकड़ Abaginga afungura ingwe jini yindi, barayimwaka. Eka, aba basinzi batumenyera. गार वाला तो नहीं समझ रहा कि इधर मैं ये बोतलें इकट्ठी कर रहा हूँ हैं और तुझे शर्म नहीं आती We nta soni ufite? फिर को मारने के लिए इस Gute uhamagara umuntu umeze nk'igisasu cya bazuka ngo nze kwica umubu nk'uyu nguyu? दवाई कोई बीपी ये भी Hari ibinini unywa? Ufite ikihe kibazo? जब पाली मारता है Wa zino nzoga nizirangira एक होती है drink. Utimbure amagufwa yawe nyavunagure, turashize. यार देखना, मैं उस दिन मैं Umva, पे था। Wa munsi ngukubita nari ndi mu kazi, ariko uyu munsi nta kazi mfite. नहीं है। Ntabwo ndi muri mood yo kurwana, njye nyirimo. का मूड हुआ तो मैं हुआ, इसलिए मैं हमेशा Njye naje muri isi nje kurwana, mura muri mood yo kurwana. आना जाना है यहाँ Umva, पे। nza muri aka kabari buri munsi. दान नहीं करना। Sinshaka kugukubita ngo tumenagure ibintu byo muri aka kabari. Yare- Tujye hanze bariho unkubitira basi turwanira. Unyibukije iminsi yo mu bwana. आज मेरी Tukiri abana baratubwira ngo turwane, ngahimba inzitwazo. Iyo nabaga mbona ngiye gukubitwa niyitwazaga inzitwazo: sohoka hanze uze turwane, wa muginga urakubita iniga zacu. बहुत Vayose yakubise umurara bamukura. Bano bara nta muntu ujya bakubita ngo birangire, kumbe bafite na gang yabo. Mwataka ikigoryi tera biranga, aramuvuna. अबे इतना क्या रो रहा है? Tuza. वही तोड़ा है। Ni inkokora mvunnye gusa, mu byumweru 3 uzaba wakize, umve. बेकार ये तो है ही lefty. Akoresha imoso, wowe uvunnye indyo n'ubundi ntacyo ahombye. Hi. Afata ni indyo imoso arayivunagura. Sorry. Mbabarire mwana. Bebe, ibi ni ibyo umusore ari kwibuka ngo byamuye avunira mu ivi. ये सिर्फ घुटना तोड़ा है। Ni ivi gusa rivunitse. 2 हफ्ते। Mu byumweru 2 uzaba wakize, humura. खुश अब तो किसी के आगे घुटने नहीं टेकेगा, जा जा। Genda, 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 genda. Udavayo umutwe barawuhindukiza. Umusore ngo nibyo ari kwibuka ngo byabaye iki? Nimba byarabaye, nimba nabyo ari ibimuri mu mutwe. Uyu muntu icyo twabonye ni umusazi. Kuba y'icyuma arakubita rwanyi, nibyo ari kwibuka ngo byabaye kera. अभी खत्म नहीं Rebe. है। अरे तूने जो करना था कर लिया, अब मेरी बारी। Ubu ngubu ni njye utahiwe. तेरे अंदर जरा सा भी बुजुर्गों के Nimba basi ugifite akubahiro ko kubaha abantu bageze mu zabukuru, Ndoge sa- ndakwinginze nkubitira imbere y'abasore banjye. का address दे दे मैं Nta aderese zawe, njye nzaze kukureba. Bazooka की क्या? Wambwiye ngo uri igisasu cya bazuka muje kwica umubu. बुजुर्ग Oya, navuze ngo ndi sogokuru, sinavuze ngo ndi igisasu. देख भाई, कुछ तो तोड़ना Umva, पड़ेगा। ntabwo waba unsoye ngo ngende nta kintu mvura. Reba ikintu mba mvuna ku mubiri wawe ये भी काम kitakugoye. ये भी लगेगा ये Amatwi y'ibintu urabizi. तो एक काम कर। Mvuna izuru nzajya mpumekera mu kanwa. ले लूंगा। सही बात है यार। Thank you. Mvuna izuru, mvuna izuru, ahita bapakira mu kamoto. जो मारा है वही अस्पताल लेके जा रहा है। Ninde muntu ukubita abantu akajya kubavuza? Wa musore urarenze. Yarabakubise arangije bajyana no kwa muganga kubavuza. Azi ko ngiye kujya nkubita umuntu nkamuvuriza mu Buhinde. Hari igihe uba ufite amafaranga akwemerera gukubita umuntu ukamuvuriza mu Buhinde, bakagenda n'impyiko niyo waba wayimennye bagashyiramo indi. Yaje kwa muganga. Uwo munsi ari kwa muganga yabonye wa mukobwa yatije telefone Arisha. Yamumeneye telefone, ahita amutizi ati nimembwa nzakugura telefone. कभी नहीं सुधरेंगे। Buno bugenizi ntabwo bujya bwiga. आपको बुला Dr Alisha yumvishe umukobwa yita ngo ni Genizi w'imburamukoro wirirwa kuri telefone bari kumuhamagara ngo ni Dr Alisha. Wa mukobwa ni umudogiteri se? Umukobwa yahise aterekamo itaburiye, ndetse n'umuganga ukomeye cyane uzi ibyo abarimo. Nabonaga ari umwasama wirirwa kuri telefone nka ba bandi batunaniye. Umwana arabyuka mu nzu we guhera mu gitondo yicaye kuri telefone kugeza nijoro. Ababyeyi buriya duhura n'ibibazo, birambabaza cyane biriya bintu. Yabonye uyu mukobwa atari nka ba bandi, ahubwo abona ni umuganga. Aravuga ati: "Uyu mukobwa byibura yaranasomye, reka mukurikire ndebe." Ugiye kurabona ni umuganga uri kwita ku bana, abakubita akana kariya, bagenda bakubita utuntu tw'udushinge, abanza kubafurapa. Abana bafite ukuntu banza ukababeshabeshya ngo batere udushinge. Yeah. Uyu mukobwa akaganga ntibagange. Umuganga arya akora iki? Saganga he? Kabona umukobwa agiye kuri telefone, yari azi ko ari ba bajenizi birirwa kuri phone batigiye, kumva uyu nguyu aba ari kuvugana n'abandi baganga, ati: "Mumwandikire za kamatogisi na za paracetamol." आपकी तरह और भी patients हैं जिनको मेरी Hari जरूरत। Abandi barwayi nabo bankeneye. Phone ना होता मेरे पास तो उन तक मैं समय पर नहीं पहुंच Iyo ntafite telefone rero simbasha kubitaba ngo mbavurire igihe. Niyo mpamvu telefone ari ubuzima bwanjye kuri njye. Uyibutsa muto ukamubwira ati: "Abajenizi mwirirwa kuri telefone mwunamyemo, nta kintu zibamariye." Kumbe telefone ayikoresha avura abantu. Hey! Buriya nkanjye kuba mfite telefone nta ribi nyirirwamo bati mu kazi. भी है मेरे पास। We twe twarize, dufite n'amadigiri menshi cyane. Gen Z नहीं बोलना चाहिए था। Bari kuba narakwise akajenizi k'inkundarubyino k'agasireyi kirirwa muri telefone. हम रहना पड़ता है वरना patient serious हो जाता है। Patient serious? मैं ज्यादा serious हूँ। We yatangiye kuba condition yanjye mbi cyane, nawe uri kuva amaraso, ariko iki ntabwo kiri kureba uwo bari kubwira. Ikigoryi cyankubise cyane, kumbuye nawe uri kuva amaraso. कब लगा यार? Nakomeretse ryari? हो सकता है। Aho hantu wakomeretse nabi cyane. We baravuze ngo nakomeretse nabi cyane, uriya ziko ariwe bari kubwira. Meze neza. आपके साथ। Hari umuntu muri kumwe nka famille yakuzanye kwa muganga? Ndi imfubyi kuva navuka. Iki kizi ko aricyo bari kubaza. मुझे सुना के डरा दो। आप please चलिए मेरे साथ। Ngwino tujyane nawe nkuvure. Ngo nta muganga wigangahura wiganga. Barakwereka umusore ari kwibuka ngo uburyo yahuye n'umukobwa bita Risha. Umukobwa yamuzanye hano. तो वापस आते ही दे दूंगा, okay? It's okay. Now let me just see this, please. Katurebe arakuyamukuyemo. 5 mm. Iyo habura akantu gato जाता तो artery kano damage. Kari kugenda kakangiza umutsi wo ku ijosi. Iyo kegeramo imbere gato ugasanga ijosi ryawe rirangiritse. Movement of neck कम रखना and we keep Ijosi ryawe ntabwo ukwiye kurikaraga cyane muri iyi minsi. Ikindi uranarara mu bitaro kugira ngo tukwiteho, tugufate n'ibindi bizamini, turebe ko nta handi hantu wagize ikibazo. सिर्फ Koko. नहीं, doctors भी। N'abaganga twambara inifomu nk'uko abasirikare muyambara. Rero ukora icyo utegetswe n'umuganga. Namwe abasirikare hari igihe mudutegeka icyo dukora. Umusore bamuraje kwa muganga. Isha आने वाली है क्या? अरे आएंगे जब Ibyo ari kwibuka byabaye. होगी। अरे पहले बताना चाहिए था। क्या? Emergency. अरे doctor. Muganga baramubwiye ngo tumuganga bari kwita ku bantu bo muri urgence gusa bafite ikibazo cyihutirwa. Ese yikuraho agapfuko bahamagaruye. खून बहाने का इतना ही शौक है तो डोनेट कर दो, एटलीस्ट किसी के काम तो आएगा। यूनिफॉर्म वाले तो काफी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। Abantu bambara inifomu ubundi bakagombye kuba ari abantu bari responsable. मारपीट करते हो। Ariko kugenda ukubita abantu ku muhanda. हम लोग जब गलत होते देखते हैं तो सड़कों और देश में फर्क नहीं करते। Twe ntabwo twita ku abasirikare nimba turi mu muhanda cyangwa se turi ku mupaka. से बचा लेती है। Icyo dukora ni ukurinda ibyago abasivili. Sixth sense. Njye ngira ikintu nita nka sens ya gatandatu, kwiyumvamo ikintu. Hey. इतना गहरा घाव लगा था। None se ubwo wakomerekaga sens yawe yari iri hehe yindi ya gatandatu? अब जिनसे लड़ाई हुई उनको hospital लेकर आए। Urumva nakubise abantu bazana kwa muganga, ngeze kwa muganga uhita ubona ko nanjye nakomeretse. Ya sens yanjye ya gatandatu yanegetse gukubita abantu nkajya kubavuza ihita ituma nanjye untabara, dore uri kumvura kubera nabazanye kwa muganga. Uranyumva? तो क्या तुम्हारी intuition ने तुम्हें बताया कि तुम्हें अभी injection None se iyo sens ya gatandatu yakubwiye ko ngiye gukubita n'igishinge इस ward में kigusinziriza ugatangira kubona inyenyeri se, cyangwa iyo sens yawe ya gatandatu ntabyo yakubwiye? Muganga akoreho igishinge akimukubite. दिमाग ना Wa musore we, हिला हुआ है तुम्हारा। Kubona wataye umutwe. दिमाग नहीं। Ntabwo nataye umutwe, ahubwo nataye umutima kuva nakubona. Hi Ronnie. क्या हुआ? Niro nimuvugana, bigenze bite? खुल गया। Igipfuko nanone ugikuyeho? Navuganye n'umuntu wakoze telefone yawe, ejo bazayikuzanira. तो ये फोन वाले ने बोला है, आपकी इंट्यूशन है नहीं? अरे वो इंटुएशन है, इंटरनेट नहीं है। अब बस। हाँ, कैथरीन दीदी कहती है इंट्यूशन इंट्यूशन कुछ नहीं होता है। तुम्हारी कैथरीन दीदी गलत है। अच्छा। Umuvandimwe wawe yitwa Katerine wanguriye telefone. मैं exact Gatarina. कहाँ हूँ? Sawa, mbwira aho uri nze nkurebe. Rebe ari kwibuka ngo ukuntu yahuye n'umukobwa, abantu bari kumubwira ati uwo muntu ntawe ubaho. Balcony. Ni kuri balcon. How? Yabaje umukobwa ati mbwira ahantu nda turi kuri balcon, ndi kubyiyumvamo. क्योंकि तुम्हारे पीछे कोई खड़ा सुन रहा है। Alisha, किससे बात कर रही हो? Inyuma yawe hari n'umuntu uri kukumva. Arisha, uri mu biki? Kumbe koko uyu musore menya afite sens ya gatandatu. 4 बजे चर्च के पास। Ejo tuzahure ku rusengero saa 10, hari café ihari Bye. biteganye, aba ariho dusangira. Umusore ngo afite sens ya gatandatu, abasha kumenya ahantu umuntu ari. ये तुम क्या बकवास कर रहे थे? Ibyo byari ibiki? कि कोई जवान लड़का या लड़की एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं। Ubundi umukobwa ari kuvugana n'umusore ari iwabo, kugira ngo abantu batamwumviriza ahita ajya kuri balcon nko hanze. Ikindi, uko byamera kose, iyo abana n'abantu bari kugerageza kumwumva ngo bajye kumva umuntu ari kumva, mba ndi gufomboza bigahita bihura, abakobwa bakagira ngo ndarenze, kumbe ni kata. Yeah. Thank you. Hakurino. Thank you. Musubije telefone ye. By the way, ये intuition None se तुम हर बार सही किस kuki buri gihe iyo sens yawe ya gatandatu iyo wiyumvishemo ibintu biba biri kuba? झूठ नहीं बोल सकता। Arisha, ntabwo nakubeshya. Intuition जो है ना, Shyira aho ngaho, turamusobanurira icyo bumvishije. Hari yaparitse hano, urebe filime, urebe. Hey! Hari abaje barakubita. Mwabaginga mwe, mwumvaga mwadutsinda? Ni abafana b'amakipe abiri atandukanye, batangira kurasana. Bino bintu by'imikino, abantu bararakaranye. Umusore yarahagurutse, ni abahuriga bari kurasana, bari kwicana. Umusore yarahagurutse, ni amakipe abiri ari kurwana, abafana n'ibiki ngo batsindanye. Urebe, abinjiramo, aza akiza, akubita ibigoryi. Urebe si sirikare, shyiraho imbunda kigoryi we. You want to be a savior? Shaka kwigira umucunguzi hano? Now save yourself as Ngaho itabare, ngiye kukumena umutwe. Nibyo umusore ari kwibuka icyo gihe bamutunze ngo imbunda, nimba atari ibyo biri muri mu mutwe we nabyo bitigeze binaba. Alisha, don't come close. Agiye kubona abona wa mukobwa arishaje amwegera. He's drugged, he'll shoot. Arisha icyo gihe yaraje fata imbunda yishyira ku mutwe. Jyajya kwakinga igipfunsi do, ibyo ni ibyabaye. Umukobwa baramunaga, umusore afite ukuntu akubitamo. Bebe bi byabaye do, gatuza arakamena. Ibi ni ibyabaye do, ibi ni ibyabaye, ari kwibuka mutwe do. Tiger Shroff yewe gukubitiye abahuriga icyo gihe ngo bari kurwana, ngo bari kwicara, ngo ikipe imwe yatsinze indi. Are you okay? Arisha ngo bari babetinze muri winadotirwa. Arisha, umeze neza? Meze neza, yeah. Katorore, bimeze biti? आदत मेरी और आखिरी तू ही है। Kwereka baje hano. बन बैठा मैं तेरा आशिक, तेरा इश्क जरूरी। We n'umukobwa baje hano gake gake. ओ तेरे बिना मर जाना, तेरे बिना मर जाना, तू ही सांसों का सहारा। Aramubwira ati atari we napfa, ni weho mpamvu yanjye yo kubaho. Bahuye ejo bundi, ariko batangiye kuririmbirana uturirimbo ngo utari weho nanapfa, ngo napfa ejo. वाले क्या देखेंगे? Kereka batangiye kujya bajya no gusenga muko. Rero twe muri isilamu turitandira biriya bintu mwe mugenda mwiyambarishije ubusa, wapi, mu idini ntitubyemere. Njye rero buriya ndi umuyisilamu, ariko ku mutima mba ndi ADEPR. आंखों में किनारा है। Ku mubiri mba ndi, oya, ku myambarire mba ndi umuhamya buriya. Hey, abahamya ujya ubona ukuntu bambara kabisa, गुजारा। Yeah. Muzanye mu idini, batangira kugira gutya, ara bakamukubita za subuhana wa tahala, yeah. Ariko twe mu misigiti iwacu ntabwo abakobwa n'abahungu dusengera hamwe. Gun अपने sir पर क्यों रखी? Kubera icyo wafashe imbunda ukayishyiraho uyu munsi? पता नहीं। Ntabwo mbizi. Six sense. Ahari ni sens ya gatandatu nk'imwe yawe, sixième sens. मुझे बस इतना पता था। Nari mbizi kuri buntabare nitunga imbunda. Believe in you. Nari nkwizeye, niyo mpamvu nitunze imbunda. Ariko ceceka, ceceka, tubanze duhe ala ibyubahiro bye. Yeah. ਕਰਦੇ ਹਰਸਾ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਤੜਕੇ। Didier Panda abona ejo azaba yagiye guhiga uno mukobwa, yamuforowinze, yanamwandikiye. ਪੈਰ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਖੜਕੇ ਹਟ ਕੇ ਆ ਜਾ। Yeah. Umukobwa yatangiye kubona abandi bantu baje gukora ubukwe, nawe akavuga ati: "Ngewe ubu koko ni ryari?" तूने थामा संवरने लगी लकीरें हाथों की। तूने थामा हाथ, संवरने लगी लकीरें हाथों की। दुनिया के लफ्जों से ज्यादा कीमत तेरी बातों की। दुनिया के लफ्जों से ज्यादा कीमत तेरी। ओ यारा, एक तू मेरा, ओ यारा, एक तू मेरा किस्मत का Turore. है, तेरे Rebe. बिना ना गुजारा है, सजना दा सहारा है, तेरे बिना ना गुजारा है। ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਪੇ Ibyo birabaye. ਦਾਵੇ। Umusore byose nibyo ari kwibuka, bajyaga banyuzamo bakagira gutya, akajya gusura umukobwa iwabo, habaga hari n'utwana. Umusore yararakaye, bamushushanyije n'abafata hano, ajugunya hakurya, igipapuro kigwa inyuma y'ifoto. Kumbe dore bari bamushushanyije ifoto nziza. ਪੱਕੀ। Yeah. Nibyo ari kwibuka byabaye. ਸਾ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ, ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਪੌੜੀ ਸਾਰੀ ਚੜ ਕੇ, ਇਸ਼ਕ ਪੜਾਈਆਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਕੇ, ਨੈਣਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨੈਣ ਦੇ ਲੜ ਕੇ, ਤੇਰੇ ਪੈਰ ਵਿੱਚ ਝਾਂਜਰ ਖੜ ਕੇ, ਵਾਜਾ ਪਿਆਰ ਦਾ ਪੂਰਾ ਖੜ ਕੇ, ਪਿਆਰ ਸਾਡਾ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਹਟ ਕੇ। ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ। ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ, ਸੱਜਣਾ ਦਾ ਸਹਾਰਾ, ਸੱਜਣਾ, ਉਹ ਸੱਜਣਾ, ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਨਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਏ, ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਨਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਏ। Katurori, yeah. Roni. आया क्या? Jitu, muri kumwe se? Oya, ndi kumwe na chéri wanjye. Chéri wareze, chéri wanjye ntabwo uri kumubona. कहाँ है यार? Hari ese ko namubona? Kumbe uyu musore kuva kera yajyaga yereka abasirikare be bagenzi be n'ibyo ari kwibuka, ngo chéri wawe bakamubura. कहाँ है लड़की? We, uwo mukobwa ariko ari uri kutubwira, eh? ने बोला मर गई। Watubwiye ko yapfuye. Yapfuye ati niwe wamwishe, ni impanuka yamwishe. Iyi mpanuka? Car accident. Impanuka y'imodoka, ni hoho yatugonze. Nimba harabaye impanuka agapfa, bisobanuye ko ambulance yaje kumutwara. देखा ही होगा लड़की को। Wabona n'umushoferi wa ambulance ubwo amuzi, bahise baza kure umushoferi wa ambulance. हुआ था। Uyu musore ngo niwe wamuzanye kwa muganga, utwara ambulance, eh? Aramureba, baje kubaririza. Yego, ninjye wamuzanye kwa muganga, uno musore yakoze impanuka. तभी अकेला? Yari wenyine cyangwa hari umuntu bari kumwe mu modoka? Umugabo yatangiye kubyibuka, yari wenyine, namutoraguye yari wenyine, yakoze impanuka. Icy'umukobwa ngo bari kumwe mu modoka ntabyo nabonye. Nyagasani, bahise banamuzana ahantu ajya avuga ngo ni iwabo w'umukobwa, baharebe. भूत बंगला लग रहा है। Uriya musore ntatubwira ngo harishe yabaga muri iyi nzu, kuki abeshya? Iyi nzu tubona yaranasenyutse kera. सकता है बस एक। Bahise baza hakuno ino. नहीं बोलेगा camera. Tuje kurebera ku makamera, itariki wakoreye impanuka ni iyi. Hariya amakamera yose aba mu mujyi, buriya za zindi zijya zibafotora n'ibindi. Imodoka ye barayibonye, zoominga imodoka y'umunsi akora impanuka, turebe yari ari kumwe n'andi. Buriya nawe ushobora kugenda ati Sonatube waciye itariki iyi n'iyi, bakajya muri kamera bakareba, yari wenyine mu modoka umunsi akora impanuka. Kamera za polisi zirabigaragaje, yari wenyine umunsi akora impanuka. Uwo mukobwa ntawigeze ubaho. Angry young man, बस बहुत। Umusore rero warakaye, birahagije. Final बोल देने का। Ngaho rero dusobanurire, kuki wari uri kutubeshya utubwira iby'umukobwa? पता किए बिना मैं नहीं Sinzigera ntuza ntaramenya ukuri. भाई, मुझे इसके लिए जान देनी। Niyo byaba ngombwa ngatanga ubuzima bwanjye. Turashize, umusore ntabwo ari kubyemera, bari kumwereka ko nta mukobwa uba, ariko we ngo azamubereka. इधर मैं सिर्फ कटिंग चाय पीने नहीं आया police. Ntabwo nabaye umupolisi kugira ngo nywe icyayi. चाय। Nanjye ndashaka kumenya ukuri kwawe, musore. बोल देने का। Kandi ugutekereza ukumbwira imbere y'uko mara kino cyayi. और ठंडे दिन। Umusore atangiye gutekereza, biramucanga. Ahindukiye hano, yabonye imodoka irimo wa mugore yari ari kwibuka mu kanya witwa Gatarina, gakaba mukuru wa Arisha. Yamubonye acaho mu nzozi yibutse uriya mugore twamubonyemo, cyangwa se mu byo yibutsaga abantu, avuga ati: "Ngenda muzi, yari afite mukuru witwaga Gatarina." Yabonye neza neza umugore usa nka Gatarina, aramukurikira. Tumukurikire. Umusore arakurikira mu muhanda hagati. Bimeze bite? Arakurikira. Turebe filime. Rebe, Gatarina yaje hano. Gatarina, ni byiza ndakubonye Gatarina. Wowe unkoraho? Banyita Roni, ndi inshuti ya Arisha. Arisha ninde? Roni ninde? Ni njye Roni. Gatarina, ntabwo nyibuka. Ninde musore uvuga ibiki? Wasaze? Polisi barahageze. Ndekura wa musazi we! Kubera icyo uri kubeshya? Umusore baraje baramukurura. Uyu nguyu yavukanaga na Arisha. Gatarina, cye banyita Puriyanka, ntabwo nitwa Gatarina. अपने पिताजी का श्राद्ध Umva, yaje hano gushyingura papa, wakora imigenzo ya nyuma. Arabeshya, yitwa Gatarina, witwa Puriyanka. Buretse rata umutambyi, uyu mugore umuzi? बचपन से। Kuva ari umwana ndamuzi, yazagusengera hano, yitwa Puriyanka Sheti. Alisha अगर Christ We zino uvuga ari ishani ry'abakristo. Hindu कैसे हो गई? None umuvandimwe uvuga ngo ni mukuru we ni umuhindu, niba abantu basenga mu idini ry'abahindu. Ma'am, I am sorry. Madamu, tubabarire, yari abibeshyo, ayobye. Uyu musore menye yaravangiwe. Uyu musazi mumujyane mu bitaro. We afata fande ku ishati. Urwanyije inzego, urwanyije inzego. Feri ya mbere ni kuri RIB, bahise bamufunga. Kirazira, iri ni forume fande aba yarahawe n'igihugu, kaza uyikurura. Colour को touch नहीं करने। Namubwiye ko gukora kuri uniforme ya fande kizira. Ndakwinginga, winyinginga। बार भी बोला ना। Irindi jambo nawe ndabafungana। तात। Uranyumva? Ese baza kumufunga? Ndashaka gusaba, hoya। Sir, सुन तो लीजिए। Oya। Sir. Nyakubahwa। तेरी गलियों में Kumbe barakwereka kuri polisi wa mukobwa wicuruza bigeze guhura, yahise azana avoka, baza kumufunguza. Yazanye maître Irene, baza kumufunguza. देख कर क्यों देता है ताना। तुझे देख कर ये धड़कता है जो तू ना मिल Katurore. तड़पता है। क्या थी मैं और क्या है बना दिया। Baby. तूने रोना सिखा दिया, रोना सिखा दिया। तूने रोना सिखा दिया, रोना सिखा दिया। हाँ, जाना तेरे प्यार ने तुम मेरे साथ रहो। रोना सिखा दिया। मुझे छोड़ के मत जाओ। रोना सिखा दिया। Umukobwa yamuzanye hano. Katurore. तुम मेरी हो। Uri uwanjye. Azi ko ari kubwira Arisha, kumbe ni agakobwa kamurwaje. Uri uwanjye. मैं तुम्हारा हूँ। Nanjye ndi uwawe. I love you, Alisha. तूने रोना सिखा दिया। Katurore. रोना सिखा दिया। ओ, जाना तेरे प्यार ने रोना सिखा दिया, रोना सिखा। Uyu mukobwa gusa yigurisha, amenya nawe yaramukunze, agira gutya akaza hano akarira kuko kuki amatekereza arishangiye atanekerezaho. मुझे यहाँ क्यों लाई? Kuki wanzanye hano? Dore aho yamuzanye. दवा या दारू? Umukobwa yafashe igipapuro arakijugunya, arahusha. Uyu yahise abona iki gipapuro yikangamo hari. Icyo yibutse ariruka, hari icyo yibutse ariruka. Roni hari icyo yibutse ariruka. Ndagira ngo urebe filime witonze. Yeah. Hari icyo yibutse ariruka. Yatangiye kwibuka umunsi chéri we amushushanya nabi. Yafashe icyo gipapuro arakijugunya, kigwa inyuma y'ifoto. Reka njye kureba inyuma y'iyo foto nimba kiriya gipapuro kitariyo, ndahita amenya ko ibyo nibukaga atari. Urugo avuga ngo ni urwo kwa Arisha, ni amatongo, rusa nk'urwanahiye. Yahise aza hano ku rugo rwo kwa Arisha. Yeah. Rebe aza hano. Yeah. Kumba ari hano ibyo yatangiye kubona. You were hallucinating. Bamubwira ati uri kubona ibintu bidahari. Ariko se naba mbona ibintu bidahari koko? Atangiye kubona ibintu bidahari. Arebye abona ya foto, ariko iriya foto ko mu byo nibuka irimo. Avayo ahindukiye, kumbe nyuma ye hari abahari. Imba ari babana ajya abona mu mutwe akarwana n'ubusa, nta n'abahari. Ahindukiye abona abantu, ariko bano bantu barahari cyane. Ataye umutwe, oya ntabahari, kanikomereza. Si nyuma y'iyi foto arebe ni iki kiriyo. Rebe kiriya, barayituritsa ifoto, barayirasa. Ifoto yari agiye gukoraho barayituritsa. Huh. Iyo filime yikubise hano hejuru hari abaje, nimba atari ba bantu baba bamuri mu mutwe azi ngo ari kurota, nako ngo ari mu bintu bya nyabyo. Kumba ari ibi, agatuza barakamena, ava amaraso, barakubise, acira iremve, arabanaga. Rebe ariko yikozeho gutya abona amaraso. Ariko ndi kurota amaraso? Nimba ndi kubona ibintu bidahari, aya maraso aturutse he? Iyo uri kurota bari kugukubita ntabwo wava amaraso. Ntabwo ndi kubona ibintu bidahari, nyamara ntabwo ndi kubona ibintu bidahari ko atangiye kubwira ntabwo ndi kubona ibintu bidahari. Rebe ba ta ta giraho do mugabo arabanza arikwega, banza akora ku ijosi, ndabarenza gakanu, fata gakanu ni tayiga do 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 mugeri. Dore filime jejejejege muri bandi do mugabo ni indwanyi, tera isasu biranga, arakwepa mwana avayo. Meze bite kuri fera beto hano? Gasani bikangamo bavayo do do fera beto, fera beto, fera beto. Bebe muri bande fera beto, umugongo barawumena, barawumena, tera biranga, muretse do mfite ibipanga, mfite ibipanga. Bebe do dawe do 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 rimwe mu ngoto. Reba filime. He! Panga rye tuje kandi adahubagurika, yitonze cyane, mugeri w'ijosi. Ye filime musore do do rebe baza abagabo kubita abagabo arabaga. Urebe filime. Yeah. Baga buretse do rebe kubagiye abagabo agukurirayo icyuma. Umunyabwenge ariruka, umunyabwenge ariruka do, mugenda mujya he? Mugenda mujya afite umupanga n'agashoka, mujya he? Arakurikira. Rebe do baga bagabo buretse naho mujya do. Tiger mugabo narakubwiye ngo ni umushawurini do, mushawurini. Rebe mushawurini, kura amenyo mushawurini. E e e e e bebe arebye yanabona igicupa cya Bombastic ni umange cyamurama. Karibu. Afata igicupa cya Bombastic, ukingure du arabarunguruka, yabakubise bamutera inyota, ahita afata cya Bombastic urayagashoka ke yitonze. Simwanze kunyingurira, arikingura do. Ho! Mupanga we arakinga, yara ba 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 basi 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 basi, yarababaza. Umugabo ni umugome, maze kubica bamuteye inyota yitoza kurya vigo, yitoza kurya vigo. Afata Bombastic, burikora nk'ikinyarabanza, yimena no mu bisebe, yica za mikorobe. Buriya Bombastic cyangwa ingwe gin zica mikorobe, arabanza asuka mu bisebe, ariyinyuguza, aracira. Hey. Sebe akurirayo nyundo runubi kinubi, abaryakariho murabazi. Kinubi kinubi kubisa inyuma harabomotse, kinubi kubisa inyuma ahantu harabomoka ku gikuta. Nimba atari ibimuri mu mutwe nk'ibisanzwe, ashobora kuba yishe abantu benshi. Gusa asanzwe arwana n'abantu badahari, turabizi ni umurwayi wo mu mutwe. Ariko abarwayi bo mu mutwe baranipanga akazi. Yeah. Sikatekereza akitekereza akubita nka Jet Li we, kandi ari umurwayi wo mu mutwe. Urebe inyuma hari ibyo yumvishe bigwa. Urebe arebye inyuma abona mu gikuta hari ikiriyo. Muri filime nyuma y'igikuta ni igikuta amennye, abona hari ibiriyo. Aza hano, arebye abona harimo ifoto ari kumwe na Arisha, ya yindi Arisha yashushanyije. Yarabyibutse, Arisha ashushanya ifoto yabo. Ndarota cyabiraba, yeah. Si wamenya ukuri. Rebe avayo, aza hano we. Nta muntu ukiri muzima, nta muntu ukiri muzima. Yaje gushaka umuntu ukiri muzima, yaje gushaka umuntu ukiri muzima hano. Rebe yaje gushaka ninde ukiri muzima. Haguruka urebe. Uyumvisha akorora, hari uyumvisha akorora hano. Aha wevayo icyo afashe. Reba wa kigoryi, uracyari muzima, uracyari muzima, vayo. Aragikurura ke warirwariye, ntabwo yareba ibintu ngo amenye nimba ari byo cyangwa atari byo. Reba hariya ku gikuta, we abona ibintu bidahari. Yazanye umuntu muzima. Uri kubona icyo ari ku gikuta? Ndi kubona weho. Nande wundi, nande wundi? N'umukobwa rariki, n'umukobwa. Bivuze ngo n'umusore nyamara babona ibintu bihari. Hey, aramukurura. Soma handitse ngo iki? Roni na Arisha ku ifoto niko handitse. Umusore yarumiwe, yaramufashe. Uzi ko bajyaga bambeshya ngo narwaye mu mutwe, naraturubuye, kumbe ndi muzima. Abandi bantu ibyo mbona barabibona. Nyagasani, twari tuzi ko Arisha atabaho, ariko undi muntu uvuye ku ruhande arasomye ati handitse Roni na Arisha, ndetse n'ifoto arayiboneye. Rebe yarishimye, yarishimye kumenya ko byibura Arisha abaho. Arisha yishimiye ikigabo kiri hano kubera kimusomeye ibintu. Ninde uri gukontorora rero abantu bose? Ninde ubakontorora? Kuki abantu bose bambeshya ngo Arisha ntawubaho? Ninde wabakontoroye? Ninde ufite amafaranga na influence ingana kuriya ku buryo abantu bose bakumvisha ko umuntu ukunda atabaho? Ninde wabashije Sanjay Dutt, Sanjay Dutt, mama we, Sanjay Dutt akarimo cyane. Ngo ninde ufite amafaranga na influence ku buryo abantu bose babwira ko bagomba kunyibagiza, bakangira umusazi, bakambwira ko ari atabaho? Hari ikigo batweretse ni cya rutwitsi musa. Sanjay Dutt ahantu ari hari ishusho yandi ya Arisha, ni ikigabo kireba gutyo. Uyu mugabo ni umuribwe, Sanjay Dutt. Huh. Nijeya iri kwibaza ngo ninde ukontorora abantu bose ngo banyumvishe ko Arisha atabaho, uburyo bageraho bangira umusazi. Buriya abantu bose, ibaza igihugu cyose ubabwiye ngo hari chérie, bakakubwira ko atabaho, bakakugira umusazi, bababwira ati ibyo bintu ntibyigeze bibaho mu mateka, bakabikwibagiza. Wowe ubwawe watangira kwijyana kwa muganga uzi ngo warasaze. Urebe filime, barakwereka uyu musore yatangiye kwibuka muri ruriya rugo rusa nk'urwahiye. Yari umunsi umwe bari gukina n'abana, rwari urugo rurera abana, rubamo abana benshi. Nibyo ari kwibuka, uru rugo twabaga turi kurukiniramo, habamo n'utwana twinshi. Jomoraperi terebye. सकता है जिसके इशारे Ninde uri inyuma y'ibi bintu? जो मुझे गिराने के लिए खुद इतना Ninde uri gukora uko ashoboye kose ngo ankure mu nzira? कर दिया। Ninde watumye abantu bose bandwanya? इससे मिले। Kuki abantu bose bakurikiza amategeko ye ngo amabwiriza ye ngo bambeshye ko Arisha atabaho? Yibutse na mukuru wa Arisha witwa Katarina, amubwira ati Roni ninde? Katarina ni na ako Arisha ninde? Yibutse na muganga amubwira tubona ibintu bidahari, na kamera za polisi ubwazo zikageraho zimwereka ko uwo muntu atabaho, n'umuvandimwe bavukana akagera amubwira ati warasaze garamfure, ntago uwo muntu abaho, ku buryo n'umuvandimwe wanjye izo gahunda zaba zirimo. Kubera icyo umuvandimwe wanjye yambeshye, ese ajya kure umuvandimwe? Buriya rega rubanda barakakubeshya, ariko umuvandimwe yakubeshye uhita ujya kubaza impamvu. Jitu uri hehe? Yaje kureba umuvandimwe we Jitu, yaje kureba umuvandimwe we Jitu. Ngeze hano, yaje mu kabati k'icyumba cya Jitu amenye ni ibiki. Ageze mu kabati k'icyumba cy'umuvandimwe habona amafaranga menshi. Nta muntu uba ubitse amafaranga angana kuriya mu nzu bira mupangu. Usanze mu kabati k'umuvandimwe we Jitu harimo amafaranga menshi, baramwishinga mbeshye kwita utekereza. Arebye mu myenda ya Jitu abonamo pistori. Jitu के पास gun. Gute umuvandimwe wanjye yaba atunze imbunda? Ntago hano ari muri Amerika, Abanyamerika ngo nibo bazitunze bira mupangu. Itaba telefone, arangije aturakinga telefone, yamenye umuvandimwe w'ahantu ari, abona ari mu misozi ya Candara, ahita amwoherereza voice note: Jitu, ndaje nje kukureba. तूने सच नहीं बताया। Nutambwiza ukuri kuri iyi nshuro ndakwica, ndakwica. Yahise yatsa moto ajye kureba Jitu, yarakaye cyane n'umujinya, yamaze kumenya ukuri. Hey, moto mu Buhinde ngo ni nk'ubuntu, nta mujene utagira moto, ni ku giciro nk'icy'umuneke. Bafite inganda nka miliyoni zikora ubumoto bw'amoko atandukanye, ku buryo kudatunga moto iba imeze nk'iri mu muco. Nta muntu uba utazi gutwara moto mu Buhinde. Ziba ari nka za Bugesera, kuri ubona Bugesera umuntu wese aba atwara igare. No. Ageze mu misozi yasanze Jitu wamanitse mu mugozi. Nyagasani! Jitu! Jitu yasanze umuvandimwe wamanitse mu चले जा यहाँ से। Roni, jya kure, winyegera. Yaje ukageze hano akubita mu cyobo, umuvandimwe ahita ajya mu mugozi, yikubise mu cyobo. Ndagira ngo urebe filime. Ese Jitu ni umuvandimwe we. Rebe yeah. छोड़ दे मुझे और भाग। Siga hano ugende. Kumbi yarebye inyuma ye, hari ibyo yumvishe, ni mu byatsi. Cyaje gico, jyewe jyewe jyewe, ni agashoka, agashoka arakabwinjiye, bamwinjije akantu k'akayuyuzo akikuramo. Roni ahita aca umugozi w'umuvandimwe we. Jitu! बहुत खतरनाक लोग हैं वो रोनी। उन्होंने मुझे पैसे दिए ताकि Baranyishyuye ngo nkubeshye ku bya Arisha, बचा सकूं भाई। Ariko nabikoze ngo ntabare n'ubuzima bwawe। सच बोलने का सोचूं तो खुद को गोली मार लूं। उसका नाम तो बता। Bamaye n'imbunda ngo kugeza kuri nzirasi umuvandimwe, baramukurura, baramutwara, leta avayo ntebe vayo ntebe. Huh. Iyi filime arabaga Jitu ntabwo ari kubona, Jitu ari kubaga abagabo n'umujinya mwinshi cyane. Huh. Avayo ntebe. Yeah. Yeah. Jitu, Jitu, उठ जा। मैं जीतू। होने दूंगा। तू मेरी जान बचाता रहा और मैं तुझसे ही नाराज रहा। बचा ले। Ntebe. ऐसे तो नहीं, ऐसे तो नहीं। Jitu ntabwo wapfa। Kumbe hari akagabo kaje, akagabo yarakabonye, arakibuka, kigeze kumugonga kari kunywera mu nkono y'itabi. Bebe ayo hano ku mutwe igipimo niho kiri, yo ku isasa aritambika. Gegege ikigabo kimurasa ku ijosi. Jitu, Jitu, Jitu. No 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 no, नहीं जीतू, नहीं नहीं जीतू। Bebe. छोड़ के मत जा। Jitu. छोड़ के मत जा। Winsiga. नहीं जीतू, नहीं। Jitu. ध्यान रखना। Yeah. Wiyiteho, oya Jitu. मुझे माफ कर दे। Mbabarire ngo baramwishyuye ariko ngo anabikora ngo amutabare. Ese ninde wamwishyuye kugira ngo bamubeshye ibya chéri we? Guta abantu ubundi bashaka kubeshya ko nta chéri wigeze ugira kandi yari ahari, ni iki kiba kibyihishe inyuma? Mvugisha Jitu. Jitu, Jitu बोलना। Jitu nuko byagenze। Jitu बोलना, मुझे छोड़ के मत जा। Yeah. कि कौन? प्लीज जीतू, मुझे छोड़ के मत जाना। Jitu hari icyaje giseka ariko sha bahita batsa imodoka banacaho, kandi bahita batsa imodoka banacaho yavayo. Yeah. फिर मिलेंगे क्योंकि अभी तुझे मारने की इजाजत Impamvu nakwishe nuko bataranyemerera kukwica. Bivuze ngo uyu musore impamvu batamwishe ngo hari abantu bamubujije uriya mugabo kumwica. Bivuze ngo uyu musore ntibarifuza ko apfa. Hari impamvu uyu musore ngo batarayifuza ko apfa. Impamvu ni iyihe? ऐसे ही होगा। Nari mbizi ko bino biri buze kuba. Abashinzwe umutekano barahageze। गया बेटा। Jitu arapfuye. Baje kumusaka basanga telefone ye, bumva voice note: "Jitu, nje kukureba, nutambwiza ukuri kuri inshuro ndakwica." Niya voice note yoherereje umuvandimwe we. Hariya polisi ihita ivuga ati: "Niwe wamwiciye." भाई को मारकर भाग गए साला। Ikigoryi cyahunze nyuma yo kwica uwo bavukana. Turamusanga he? Aho tumusanga ndahazi. Lela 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 Lela. Tuve hano tugaruke hano। Lela चल। Yeah. फैला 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 हाँ फैला। Kumbe dore wa mukobwa wicuruza wo mu mansuzi, फैला फैला। hari ahantu abyinira, hari ahantu amansurira, मेरे hari ahantu ahostinga। के purse Yeah. छुपा Muri taci के घूमे जाने। Kwa Giyome niho biri kubera। देखो सारे आशिक Katorore. आने कहीं पे निगाहें। Ngo niko akabari kagezweho. Ibaza akabari, ariko nanjye ngenda nkicara nkanywa icupa muri taci down kugira ngo wumve ukuntu ako kabari kaba kadasanzwe. Muzi ukuntu ndi umurokore, ariko ngahaguruka nkagenda nkicara muri taci down kwa Raki na Giyome, ni amaniga yanjye, aba ninywera agacupa sha. Urumva ko aho hantu mba nizeye n'umutekano waho atari muri ndagaswe. Umusore yaje kwihandura amasasu। चलना है सब Katorore. घर से Hari umukobwa wa hostinze, dore nguyu। घर घर से। Mushiki wa Mikorojeni na Mikorojeni, yeah. पर बचाए। मुझे इनके शहर Bimeze bite? तो इनके सामने घूंघट भी Ku gasobanuyefilms.com filime zirabageraho ku bwinshi. अरे ओ लैला कितने Rebe haraka. एक ही तो दिल है मेरा, गिफ्ट में किस किस को दूं, मजनुओं की भीड़ में अकेली लैला। Haraka umukobwa amaze abakiriya bamaze gutaha kuri touchdown. मजनुओं की भीड़ में Yarinjiye. Laila. Leila, bamwita Leila. High blood pressure. High blood pressure. मुझे नहीं है। Hakaringi. सामने वाले का बढ़ा देता हूँ। Njye ahubwo ntera abantu batera umuvuduko w'amaraso. Rona yari hehe? मेरी याददाश्त इतनी अच्छी नहीं है। Ntago nzi ahari, ntago nkunze kwibuka cyane. नाम का टैटू बनाकर उसका फोटो पर्स में छुपाकर Ifoto yibika mu ikofi yawe wishyizeho tattoo ye. दिमाग। Reka nguhe amafaranga umbwire ahantu ari, si wicuruza, ntago mbyibuka. जली बत्ती। We nawe urahibuka se? आता है, मिलता है, चला जाता है। Araza tugahura ubundi akagenda, ubundi kuki mumushaka sinabikubwira. शायद ये दिमाग की बत्ती जला दे। Reka nyagusubiza umbwire impamvu umushaka. Ntabwo nkubwira ahantu ari. जली बत्ती। Akira amafaranga yawe umbwire impamvu umushaka. डर करके भागा है। Yishe umuvandimwe we ariruka aragenda. Order कर ही नहीं। Ntabwo yakwica umuvandimwe we. प्यार करता है अपने भाई से। Akunda umuvandimwe we cyane. Kuki yahunze? ढूंढ रहा है। Ntabwo yahunze ahubwo buriya ari gushaka abamwishe. जो है उसे ढूंढ ढूंढ के मार रहा है। उसका पीछा छोड़ दो। Reka nguhe amafaranga mumureke wenyine. और अब? Reka nkongera ndi amukubita ruswa. उसको HBP. Cyakora ndaza kumurinda umuvuduko w'amaraso. नंगे आदमी से ऊपर वाला भी डरता है। N'Imana itinya abo ngabo badafite icyo bahomba. इस बात का हाँ चल बुलाओ उसको। Muhamagare. पक्का उससे कुछ नहीं होगा ना? जुबान दे। Uraza kumwitaho? बुलाना। Cyane, ndaza kumurinda umuvuduko w'amaraso. We muhamagara umumpe. Yaza guhamagara afande amenye uriya musore ari hehe. Ni Roni, rebe telefone. Ronnie. Alo, Roni. अपना phone SIM. Telefone yijugunye na simukadi ukuremo, polisi iri kuguhiga. We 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 we, umusore ajugunya telefone, ngeze hano igikamyo kivayo bakatani igikamyo, sinzi nimba aho hita mukubise, sinzi nimba aho hita muri gasuye. तूने सही कहा था, HBP. Wavuze ukuri ku by'umuvuduko w'amaraso. वाला भी डरता है। N'Imana itinya abo ngabo badafite icyo bahomba, umva ariko. का नहीं। Drastic fan Rebe. Stick bombastic बनावट, लेकिन याद रख। Umva wibuke. करेंगे। Ndagaruka vuba kugufunga. तब तक gym Mu gihe rero ntaragaruka kugufunga, gym करते रहना। चला रे। Yeah. Katurore मुझे तुम्हें कैथरीन दीदी के बारे में कुछ बताना है। Yatangiye kwibuka, hari ikintu nshaka kukubwira. Icyo gihe yari ari mu modoka atwaye, nako kamodoka yitwariraga ni tumwe twiza turiya tumodoka ngo abakobwa baradukunda cyane, basore mutugure turiya ni two tugezweho. Kigero niyaje kureba abana. Nice to meet you. Byiza guhura nawe. Yahuye na Katarina, wa mugore mukuru wande wa chéri we Arisha. Dore ukuntu yamurebye nk'ikimbwa ihaza, yamurebye nk'ikimbwa ihaza, ariko abana bakamukunda kubi. Ni nk'iyo mpuye n'abana bato bose bavuga ngo Rocky, Rocky. Noneho nabonye ababyeyi basigaye bita abana babo ba Rocky bo mu Rwanda, biriya bizina mwabitaga ubundi Manudi Jean Berikimasi. Yeah. Icyo gihe yari aje kureba chéri we. Chéri, twigendere. Yamwinjije muri za modoka abakobwa bari gukunda muri iyi minsi bacaho. Katarina asigara hano yarakaye, ari mukuru uriya mukobwa yabonaga uriya musore akarakara, urebe. You okay? Meze neza. Umukobwa uwo munsi ntabwo yari yishimye, wa munsi yapfiriyeho. Sure you okay? Meze neza. मुझे तुम्हें कैथरीन दीदी के Hari बारे ikintu nshaka kubwira kuri mukuru wanjye Gatarina. Gatarina ntaba yifuza ko muhura nawe. Akimubwira ayo magambo bahise babagonga. Burya babagonze Arisha amaze kubwira Roni ngo mukuru wanjye Gatarina ntago agukunda, ntago akwishimiye. He, ayo magambo yari amaze kumubwira. Urebe filime ye, umusore barakwereka yatangiye gucira amaraso. Ni ibyabaye umunsi babagonga, ubwonko bwatangiye kugenda noneho bugaruka neza atanu kwa tanu. Uwo munsi yarahindukiye, we na chéri we nuko yari ameze. Imodoka yarabakubise irawubarenza. Urebe filime. Arisha, Roni ya Arisha, winsiga, winsiga. मुझे छोड़ के मत जा। Winsiga Arisha, katorore. Umukobwa umwuka we wa nyuma yawukoresheje amubwira ngo aramukunda, katorore, kandi ari gupfa. Ibyo ni ibyabaye uwo munsi ubwo bari bari muri ya modoka yabagonze. Yeah. Umukobwa yashizemo umwuka gutyo, umusore areba. Yeah. Yeah. Ibyo ni ibyo ari kwibuka gari ya moshi uwo munsi. Gari ya moshi ni uko yaje, nibyo yari ari kwibuka. Dore imodoka cyagiye ahantu yamunaza kwebya ikamyo, niho ari kunywera urumogi. Mujye mubona muri filime bari kunywa urumogi mu bishinge sha, muzarunywa tubafate. Yibutse muganga amubwira ngo ubone ibintu bidahari, kuki abantu bose bambeshya? चाहती थी वो Catherine के बारे में। Kubera icyo umukobwa batugonze ari kugerageza kumbwira ngo mukuru we Katarina ntabwo aba yifuza ko duhura, ngo ntabwo ankunda. Yaje hano ndagira ngo urebe filime, aje kureba wa muganga yasanze bamwishe, wa muganga umuvura mu mutwe wajyaga umubwira ngo ubone ibintu bidahari, yasanze bamwishe. Bivuze ngo abantu bose bagiye bamubeshya menya batangiye kubica. We muvandimwe yapfuye. Hari akagabo yibutse isura, kari akagabo ahita aza kuri kamera zo kwa muganga, abona ka kagabo kigeze kuza hano, akabona kari kumwe na Katarina bari kuvugana, ahita amenya ko na Katarina iyi dira yirimo. Tuvera tugaruke hano, Gatarina yaje hano yarakaye. Pandit G. क्यों बुलाया? Kuki umpamagaye hano? Contact करने से आपको Sinakubwiye ngo ntukajye unterefona? हो सकती है आपको। Kuki umpamagaye? Rebe. कहाँ कह रहे हो पंडित जी? Ugiye Pandit G. Kumbi uyu menyere wari wamubwiye ngo amuhamagare, avayo yamwivumburiye, yamubonye kuri kamera, yakuyeyo kibirita anywesha itabi naga mu biti bizengurutse uno mukecuru yenda gutwika uri muzima, gutwika uri muzima. Bebe avayo ari no gushya madamu mubona ariko. झूठ बुलवा रहा है तुमसे। Ninde waguhatirije kumbeshya? जल्दी बता वरना आज सारा झूठ। Waguhatirije guhindura izina ryawe? धमकाया था मुझे। Natewe ubwoba na Pawulo. Pawulo niwe wanteye ubwoba. Pawulo yaraje atwika n'urugo rw'iwabo. Alisha और रोनी को अलग करने का काम। Icyo tugusaba ni uko Arisha na Roni ubatandukanya. Uyu munsi ntwitse bisi yawe y'abana, ubutaha tuzatwikana b'abana urera bari muri iyo bisi. Niko baje bakamutera ubwoba, baramubwira tugomba gutandukanya मुझे ये लड़का Arisha na Roni. Icyo gihe atangiye kujya abwira Arisha ati Roni simukunda, ntugume kure. वो बहुत खतरनाक। Bariya bantu ni babi cyane. Kumbe hari uri hafi aho. Ho! Ku gakweto keza keza cyane. Seven उनकी नजर मुझ पर। Baba bancunga amasaha 24/7, n'ubu bari kumbona. Bebe yu ereje akantu kagiye kwica wa mugore, yaragasama. Iyo filime, umusore avayo. Gatarina baramutegetse ati: "Tuzica abantu rero bose nudatandukanya Roni na Arisha." Ninde wabibategetse? Ngo ni uwitwa Pawulo, ni kano kagabo do. Rebe filime. Umwana afata igiti, rebe mutwe, isura arayishwanyuza. Rebe filime, igira tugire n'imipanga biranga. Rebe filime, arababara, arababara, kagabo arakabona. Roni muretse ho do. Rebe filime, kira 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 do, ratabara bitambika hano, muretse teye akagabo karabisoma. Akagabo ni kabi cyane, gateye imipanga karisoma. Rebe vayo do, depoza hano. Ho! Akagabo ni kabi cyane, karabangutse. Uretse wakana we, rebe akagabo ni kabi cyane. Kubita akagabo karabangutse, kaba kamureba nk'aho agenda gahoro. Kubise gutya akagabo, telefone yakiragwa, kamutamo umugeri. Akagabo ni indwanyi, bakita Pawulo. Akagabo ni indwanyi, kahita kaburira mu myotsi. Ujya ubona ninja ukuntu ziburira mu myotsi? Ariko gataye telefone yako, arebye abona muri telefone y'aka kagabo gahamagarana na Olivia. Olivia ni ya ndaya bigeze kumutumaho, imwe ijya imwitaho, wa wundi wamubwiye ngo nitwa Olivia, umwe ujya umwereka ko bari kumwe bawubanye, kumbe nawe akorana nabo. Amubwira ati: "Banyita Puratisha." Aramwibuka, yasanze kabibye uno mugabo cyane, bibaraguza, kaza kamuba hafi, kamwihesha ubuntu bw'ububizu. Gegege, Abayuda turida nabo he katururi hakuno. Yasanze bari kwitera make-up amasaha 24/24, baba bari muri ibi bintu by'ibirungo ngo barebe ko bakurura amaniga. Akaba type menya murenze. Ufite amazina abiri n'ibikuranga bibiri, urimo tubiri, utuninja tubiri. आज कौन सा चेहरा सामने आएगा? Uyu munsi uranyereka iyihe sura? Paulo से दोस्ती का या Uri inshuti ya Pawulo मुझसे धोखेबाजी का? cyangwa uri umugambanyi? Paulo का Iyi ni telefone ya Pawulo. बहुत calls किए। Wamuhamagaye inshuro nka miliyoni, nkaho agufitiye impyiko. Nabisobanura, nari nzi ko abakobwa nkamwe mugira amategeko mugenderaho. सी लड़कियों की तो उसूल होते हैं। Twebwe ahubwo baduha amategeko tugenderaho. मेरे लिए तोड़ दिए। Ariko narayangije amategeko yabo अच्छा लगने लगा। kubera ko nari naratangiye kugukunda. Ceceka, ndashaka kukwica wa ninja. Ukunda, mwe murakunda, mwe murakunda. Umukobwa ahita amutabara, aramusunika. Bari bamurashe. Iyo filime, bari bamurashe Roni. Roni arakurikira akagabo kari hano, arakurikira. Iyo filime witonze. He! Umusore yarakaye, ni bande bari inyuma y'ibi bintu? Yageze mu gikoni, hari abatetsi, dore ukuntu bamureba. Abagabo bari gukatakana kariya, bari gutegura, bakubitamo ikirungo, bagaruka hakuno bakubita ibenzi, bayigira iki n'iki. Bebe, dore ukuntu bamureba Roni do. Babatetse, babatetse do gikoni. N'umugabo ni indwanyi mushawurini. Umukobwa koko disi menya yaramukunze, yatangiye kumutabara do. Yajyajyajya, amazi ashyushye, cyuma biranga. Abantu bo mu gikoni baba bazi gutera ibyuma. Kwereka intambara rero, bayabona ka gakobwa koko k'akaraya kari kumurwanirira. Menya koko karamukunze, nubwo bagatumye kugambana ariko kakabivamo. वो आसमां भी मुझे दे Umusore yagukubitiye abantu. दे। Ntambara irarota. Yeah. Rebe filime. तुझे देख Do ibi ni ibyabaye. Mbonye umukobwa ukuntu ari kumurwanirira, reba intambara ziri hano. मेरा दिल तड़पता। Katururi, umukobwa yamurwanyeho. और क्या मुझे बना दिया। Yeah. Intambara yarabaye mu gikoni. सिखा दिया। Yeah. सिखा दिया। Katururi. रोना सिखा दिया, रोना सिखा दिया। जाना तेरे प्यार ने रोना। Yeah. Olivia पलट गई है। Ronnie को सब Olivia yatugambaniye, ari gufatanya na Roni. Urabizi ita wica Roni. से Ndaza kubisobanurira Cako, Roni mwice. Ubundi byari bitaremezwa ko Roni ngo agomba kwicwa, ariko baravuze ngo Roni mwice, turabisobanurira uwitwa Cako. Cako ninde? बन गया है खुद से भी ज्यादा तुझसे मेरा राबता, तेरे संग ही मैं हूँ, तड़पती तेरे बिन मैं पल Uyu mukobwa yarabonye ko bagiye kurasa Roni, aritambika, aramwitangira, menya yaramukunze. Rebe filime, ni ibyabaye. नहीं, तुम नहीं मर सकती। Ntago wapfa। नहीं जा सकती। तेरी दुआ कबूल हो गई। Amasengesho yawe arasubijwe। कोई कबूल नहीं। Yatangiye kwibuka. Umukobwa yaramwegereye. Ni muzima, niyo magambo yamubwiye. Arisha wawe ni muzima. Arisha yari azi ko yapfuye, baramubwiye ngo Arisha wawe ni muzima. Katurore aramubwiye ati Arisha ni muzima. Nimba ari muzima rero ari hehe? Nimba ari muzima ari hehe? Nuko yapfuye. Bamwita Sonamu Puriti Kawuru Bajiwa, nuko yapfuye. Arisha yahise aza ku gituro hahandi bamubeshyaga ko sheri washyinguye yapfuye, bakahashyiraho igishushanyo cy'umukecuru ngo washyinguye inyuma amenye n'indi uhashyinguye. Yarahacukuye, arahacukura, arahacukura amenye. Babanje kumubeshya ngo ni umukecuru washyinguye, bundi we yari azi ko ngo ari sheri washyinguye, kugira ngo bamugire umusazi. Aza kureba iyi sanduku irimo iki, hashyinguyemo undi. Muri iryo joro yaje rusororo, arasamburura ibintu byose. Ibi filime asanga bashyinguyemo amabuye, nta muntu ushyinguyemo. Arisha. Katorore Arisha, Arisha ari hehe? Arisha ngo ni muzima. Nimba ari muzima ari hehe? Kumbe dore nguyu Sanjay Dutt. Hari ahantu Arisha ari, ndetse hari n'igigabo kiba kiri kwinywera utuntu. Uyu ntabwo ari Arisha, undi mukobwa uri kuririmba. Hari ikigabo kiba gihari bakita Sanjay Dutt. Uyu mugabo yagukiniye amafilime menshi. Uyu mugabo ni umuhitinzi. Katorore ni umugabo wibereye ahantu hari abakobwa nka miliyoni nkasa. Tubona abantu bavuga nkumva hari ukuntu nzareka no gusobanura. छुपाया गया है तेरे लिए। Ikigabo batweretse cy'ikirakare shawu. Kumbe dore Arisha ahantu ari. Arisha ntago yapfuye kuko ni muzima. Urebe urebe umukobwa ahantu afungiye hari ibisamagwe n'ibyo biba bimurinze. Uyu mukobwa baramushakaho iki? Rebe rebe. Huh! Ari guhamagara Roni, ari guhamagara Roni. Rebe filime. Huh! Hari ifoto bafite batangiye kwemarika, arakabona ari kumwe n'ikindi kigabo batararaka. Inzu ni zimwe nziza, inzu ni zimwe nziza. Dore ikigabo hariya bari kumwe, ubonye amafoto. Rebe kumbe nyuma ye kigabo. Urinde, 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 tuza muko, tuza, tuza muko. Winyegera. Dore ikigabo. Muko ndakwiyamye. Ehe ehe. Who are you? Urinde? नहीं, I wanna get out of this. Ndashaka kuva hano. Where is Ronnie? Hehehe, kiraseka. वही आवाज, Ijwi ni rya rindi, isura ni ya yindi. Turashize. Mukobwa arebye abona hari amafoto. वही आंखें, Amaso ni nka ya yandi. Mukobwa abona hano hamanitse amafoto ye afite imbunda ari kumwe n'iki kigabo, ariko उनमें ये डर नहीं था। We nta bwoba yagiraga, ntabwo yari nkawe. Reba filime ninde utagira ngo urebe filime witonze.